kundi sarupongo ya match yo muri Zambia ngo yabaye zero zero gukino hagaze aba induru ziravuga uwitwa Robert Inyo nari ku ntebe shyushye nakubwiye kitimoto nakubwiye ko bitazagenda gutyo nakubwiye ngo iki nakubwiye ngo iki kazungu ako byo bya 20 nabangaye umuntu bita cha ako kagomba kunyura ngo abantu nibibe cyane chama niyo chama sita ko bibiri abantu si abantu nibwo barusaka Saidon bazonyiza Kibu Dennis urambwira wona kagera kinyi aragarika barutanga ngo ya kagera kinyi sezon enye muri Simba tsinda bitago 65 nta muntu uzi Dar es Salaam kuva kagera imyaka imwe yahabaye wagwa ngo yamubonye mu kabari yamubonye hanango dore imodoka kagera ariko ubona nabo nyera gusima modoka arimo kuzenguruka ntacyo bitwaye zanguru zo muri Tanzania zaza nabo bafite ibitekerezo bimubwira ngo ikipe nyina miruta Rayon Sport kure kuburyo bimusaba kuryama kare bimusaba gukora imyitozo ye cyane ariko kurakira Mixon ari hanze ugatuza kugira ngo ubyumve avuye mu ikipe twa Alahli kugira ngo ubyumve kazu cyo gukora abanyamakuru muri Tanzania niba bicyane niba byimo baravuze ngo umuntu bitabona narimo arakina kubera Robertinho wakala wake ni wakocha na unana abanyamakuru muri Tanzania batangiye kumena ipira mu mapema uwo muntu aragarika rutanga wisaziye ngwango umuntu ngo ararenze yagari ku mukinyi wa Magaju cyangwa Rutsiro championnat ndakubwiye niba hari umukinyi muri Tanzania vuba cyane ape kuko nubu ni ingingo turimo aritegura amafaranga nubu ni ingingo turimo nayiraganisha kuri yarishe guri faranga ni ingingo turi ayunana rakubano ni ingingo turimo iraganisha kuri ibyo nubundi dukomeza hitima tujyana aho ushaka sarpo mukwe uko yatangiye agenda manuka niko na tujyana aho ushaka hitima ubona nimeze nk'indege mu mapisi w'amana Rayon Sport ejo yatangiye imyitozo niho namwe Amerika zo niyo muntu wagira ejo atangiye imyitozo yitegura ngo ngo ari umukinnyi wajya Tanzania ubonana niwe ushoje cyabira rero yagiye ba musindikare babwa champion mu Rwanda iri hasi bagatanga impamvu sarupo ngo byaranze Sibomana Patrick Biranga sine isa no muri mu murandire minota cyane rwose onana onana ubakakanye ngo kubyana byanze mu isimuga kubyana zero onana kiga twe dufana sire none se ikipe nkiriya ndagwe ngo ntabo kubura umuntu turokoye yaraserebese bare ikubitamo de twa byari umwuka ari waye umva ikintu indi barare kigira muri rero kigira muri rero umva bacamo basige bamubwira nayo mu kibuga bagarare umva Simba kwikinamo ntabwo ari bya Adesora Deyaga Simba no rundi rwego wa boyira agaragara atsinze igitego abantu ubona kihagararira agategereza ubona nakinaga muri reyo nabwira abantu banyumve ariko ko munaona natembera ko munaona nadafasha ukini nyuma ye ko umubona nyina atsinze reyo abona penalty kayitsinda akihagararira muri Simba ugomba kwiruka iminota yose ariko tinyaona nayo myaka 23 muri match agomba gusimburwa nashaka gukina iminota 90 akantu kane yubwo bamwe bafana bibwira na wakarawe ni gute ubona na buri match asimburwa tasho na nkuka afite ukina minota 90 acama bakina match eshatu ko kizari cyapfa nawe niba cyama kina 90 ntibazonyeza kina 90 babasaza babasa kuri we bakina 90 wowe nta nkuka ufite ukina minota 90 60 bakamba Rayon Sport ejo yatangiye imyitozo yitegura match ya Al Hilal Benghazi abantu ba Al Hilal batangiye kugera mu Rwanda kazungu wambwiye ko ku munsi w'ejo hari abahageze bana bahageze bakora nini na Rayon Sport ni babiri twazanye nabo mu ndege basigara i Cairo ngo bazake bari baje gutegurira ikipe yabo kugira ngo banze nyuri Cairo yakoreye imyitozo iruhuke iragenda yicuma buhoro buhoro mbega isatira hano bageze ejo mu kirera bageze hano buke kwa kabiri bora mu ndege ya Misiri igira hasa cyane z'ijoro amasaha yagoye cyane biteganyirizwe ko iyo kize ko apere tari nsakoresha indege igera saa cyenda z'ijoro APR izagenda na Egypt urumva oya ariko saa cyenda z'ijoro saa cyenda z'ijoro niba igera aha ubwo iba yahagurutse ikora kabiri mu cyumweru ngo ku wa gatandatu no ku wa kabiri inyura ni iminsi ibiri gusa inyura disi ariko ayo masaha igera saa cyenda ntabwo nyemera ko ndakizera ko APR izajya mu matsinda dukeneye kwakira ikipe ku manywa y'ihangu niyo mpamvu nasabye indege ya Ethiopia saa saba indege yabazanye APR iyi ndege yabazanye Ethiopia niyo nshaka igera saa saba z'amanywa yageze hano kare ndacyafite icyizere ko APR izajya mu matsinda ibi byo gutinya abarabu ni ikibazo gikomeye cyane arita sora jibuta none se wagi ko fite ikintu none se nzaguherekeza ikipe nzaguherekeza wewe nzi gutakira ikipe ya Imana zanjye kuyongera ni wowe bizanye ni wowe bizanye ikipe ya Djibouti champion ya Djibouti rutyo mu Rwanda oya yo mu Rwanda ni Zamalek ikipe ifite champions league eshanu ifite champion za Misiri cyano ryose yari ya bitatu da yari ya bibiri da ariko ganta arita sora nta makuru yo muri leo ufite
muri Rayon Sports amakuru hari nuko bakoze imyitozo ku munsi w'ejo abakinnyi bari bayisefuho barimo Yusefu n'umugadamu izakira mbere ya APR gadamu Yusefu na mugadamu bakoreye hanze abandi bose barakoze ku munsi w'ejo mugadamu bafite ikibazo cya deshire biteganyijwe ko ngo ntago bazatangira camp ku wa kane ubuyobozi bwarabwiye ngo mwashatangira camp ku munsi wo kwa kabiri abakinnyi bakuru baravuga ngo rero kubera ko tumaze igihe turi muri ibi cyumweru cyose tuzirikiye ahantu hamwe kongera gukomeza na rokare hari ukuntu biba board nyine bikatubana rikaba biri muri twebwe mureke tujye rokare kuwa kane turaba promising ko tuzatsinda match ariko ngo n'amafaranga bayashyize ngo yashyizeho amafaranga ntiyagira umuntu kubeshya amafaranga rirashyirwa narayakandagiye mbabarira nanjye narayakandagiye reka nguhe amakuru bitatu ngo birateguye buri mukiri abantu bareke kubatuburira gukuramo iki inkuru yariyo hano niho tuyibabwira turi abambere ibi mbihagazeho n'amaguru yanjye abiri ejo prezida Rayon ntiyigeze abonana n'abakinnyi ba Rayon iyo promesa y'amafaranga bayababwiriye Rayon Sports yageze mu Rwanda ku cyumweru mu rugendo twabanaga nabo twabaga turi kumwe masaha mesa aganira nabo uruhare hose ibireka bivuge nta hantu namwe ritadara abonana n'abakinnyi ba Rayon kuva dimanche ku wa mbere iwe mu rugo ruhuse ejo bakoze imyitozo yigira mu kazi ntibigeze babonana prezida wari yazabonana n'abakinnyi ba Rayon ku wa kane nibyo azababwira rero wenda bikubwiye ntabwo azababwira amafaranga bageneye bazumvikana ni miliyoni 400 aziyagana nabo bumvikane ababwira ngo muri miliyoni 400 ni nabo abakinnyi bashaka nabo nibyo bavugaga mu nzira n'ubundi baravuga bati twebwe ntidushaka premier match twe no gukura mu batubwiye ngo muri miliyoni 400 ziri ku meza dufitemo ebyiri 200 zacu twigabanire dufitemo ijana zacu twigabanire nuvuga ngo ku wa kane nibwo umubare w'amafaranga uzashyirwa hasi ntabwo ari ku ikipe ngo ntabwo ari ku sinzi ko Fidel nawe yabyemera umukinnyi ntabwo avuga ngo turashaka ngo twigabanire bazavuga no kuganira ntabwo ikipe ifite uburyo igomba kubaho abakinnyi babona imishahara Rayon Sports yageze mu matsinda yabaga gacinya buri mukinnyi yahawe cy'atanu icyo gihe CAF yatangaga 150 mu matsinda ngo ni bitatu yatangaga 150 wo kurikirana ni ukuvuga ngo niba azavuye kuri 150 barabibona nge no we aho azabonanira nabo nibyo azababwira oya nge ntibi nta kirabo urumva kazu ayo nkura mu niba ari 400 ayo nkura mu karumu icyo abakinnyi baba oya niba yabaherenye abakinnyi barakusimbuje $100 bituma biroroshye we mvuga ngo abakinnyi abakinnyi 25 ngo abakinnyi ongeraho abatoza kazuvuga ngo abakinnyi buri wese azabafata aya nashya oya iyo baba amafaranga bakabahera rimwe none ntuzi ko abantu batazajya muri 18 na rimwe abantu wafata urugero wafata prince utarakandagiye muri kuri ntuza na rimwe akazajya na ruvumbu biherutse guteza intugunda muri kampu ya Rayon ruvumbu yanganya amafaranga na prince amafaranga ya super coup Konsko ikintu bagenda amafaranga angana se yo ko kazungu amafaranga ya super coupe niba muri ya Rayon bagabanya abakinnyi bose Rayon Sports iri kwitegura match ya gasoge ariko hari abatarabyumvaga bavuga bati niba twakinye turi abakinnyi 18 ko ariko twari twumvikanye mbere turagabana nawe kazungu ugiye kuba n'abakinnyi b'ikipe turiyagabana twese niyo mpamvu bari mu ikipe oya reka kazungu ibyo se bibaho ntibibaho nyine aho umukinnyi yakomaga gufata ibihumbi hafi 200 bafashe mu ryiga ukavuga ngo ikipe bibya ndumva byaranabaye no kuri ikipe y'igihugu amavubi tuvuye muri cana umutabatoza bakuru bafashe ibihumbi 5 mashami n'uwungirije abandi bari munsi bafashe ibihumbi 3 kiti manager bafata bibiri mu bakinnyi ngo buryo ministeri mu bakinnyi abakinnyi bo babahaye bose babahaye bose nuko bigera ariko mbizi ariko ahantu bitandukanye abatarakinaga bose niyo mpamvu iyo byose biterwa n'ubwumvikane umukinnyi wese wambaye imyenda ya Rayon Sports Rayon Sports